I don't want peace. I want problems always. None se ngambwira ukuntu tubigenza. Ya condition rero wazene. Nayemeye, nta kibazo. Uremera iyo condition? Iyo ushaka yose ndayemeye. Have mercy upon us. Ubu niyo nakubwira ngo nkukureho umutwe mujyane nkusigire amafaranga wayemera? Oya, mwese ubwo ni abanyerera. Ubwo iyo condition yose ngo wayemera? Reka, iyo kunkuraho umutwe. None se uvuye ku ishuri? Eh. Sha, nanjye mvuye kwiga nyine hahandi na n'ubu ngubu. Wiga neza? Sha, niga muri kaminuza ariko ndenda kubisoza. Ni byiza. Sha, nyine njyewe nari ntashye tu. Ariko uba warushye we, uba warushye. Byatari, mfite n'ibitotsi. Eh, ufite ibitotsi? Ya baba we, reka nkubwire rero, ubwira ngo ufite ibitotsi, uzi ko wagira ngo Imana yari yarebye ikintu nari ngamije kukubwira. Igikize? Uzi ko nsigaye ntuye hariya hafi y'aho mwiga? Mbese nimba mu uhatuye wajya ugende bite? Nagira ngo tujyane mu rugo ngire akantu twivuganiraho gatoya. Njyewe tujyane mu rugo? Nimba bishoboka. Wapi, ntabwo twajyana. None se hari ibintu ushaka kugusobanurira? Ese uracyatsinda biology nka kera? Yego. Uracyayizi? Sha, nyine hari utwo nzimo n'utwo ntazimo. Harimo. Ariko ndi kugenda nyimenyamo gake. Ugenda umenyamo gakeya. None se ibintu bijyanye na living being, ibintu bijyanye n'ama mushroom, Biriya bintu ujya ubimenya? Ngenda nyine ni gake, ibintu se byose se ubundi uhita ubimenya? Reka nkwereke ukuntu tubigenza rero. Ubu ngubu nibyo ndi kwiga kaminuza. Burya urabizi kuva na kera biology ko twari utuntu twanjye. Kaminuza ubu noneho ndi gukurikirana yonyine bios, niyo ndi kwiga yonyine. Ndashaka kugufasha nagusobanurira ku buryo uzaba umunyeshuri wa mbere mu kigo. Wakwemera se tukajya mu rugo nkagufashaho gakeya? Kumfashaho ntayo bito. Turagenda nta kibazo. Sawa, narebe, reka tugende. Yewe, ndibutse hari umwarimu wa coaching uza kundeba mu rugo, kandi ushaka kuza mu rugo akambura, kandi uriya mubyeyi ntabwo namukira. Rero reka ngende, tuzavugane ejo cyangwa uze kumpamagara tuze kuvugana dupange. We, nta kibazo, ngenda guhamagara kuri telefone. Genda. Icya mbere ngiye ikintu mba nifuza ni uko ukurikirana amasomo ugatsinda. Uwo nimba ari bugusobanurire nawe nzakubwira. Wowe ndaguhamagara kuri phone, ubwo ngubwo uzambwira undi munsi, nta kibazo. Genda ahubwo udatinda. Ariko wari ukoze. Sasa naribi. Sawa. Ari uraho? Muraho neza, fana. Z'amasomo ntabwo urarangiza? Ntabwo ndarangiza ariko ndayagerereye, ndabona gato rwose. Uyu mwaka niwo wa nyuma. Iriya kaminuza urashaka kuyimerayo yose? Eh, ndashaka kuyimarayo. Atatu ndananirwa, ndabyihorera. Nuko ngewe rero nzagukomereza utize, ngiye nzayiga. Haciye. Sawa sawa, mukomere Kuri cyane. ubucamanza ariko. Eh. Ibyo numvise amasomo ajya kure. Reka tujye mu kazi. Sawa, akazi keza, Tuzaganira, Fani. tuzaba tuganire. Fani. Hagarara, hagarara, hagarara sha. Nahereye ruguru nakubwe shaka kunyara uhagaze aho, ndaje. Sawa sawa. Ndaje nyare, ndaje. Eh. Ushobora kungwa. Muraho, muraho. Uraho. Muraho neza. Aho winyegera? Reka wowe. Nese kuri muranyegera cyane ubundi? Gusuzugura sister. Se mwagiye mwiyuba ubu ukuntu wambaye n'ukuntu uzi? Mbese ubu kugusuza ni ibintu birenze? Mbese ntabwo wari kunsuhuza mu ntoki ngo bikunde? Ko Abanyarwanda batari bateye gutya, ubu bahindutse gutya. Umuntu yivuriye ku ishuri arishonje, nawe uri kuza uteta ku muntu. Shonje se wamburanye iki? Nakuburanye iki? Wamburanye iki koko? Ubu se wari ushize mwuzaniye akahe gakiza? Kamesa nimba ukazana. Kame nimba ukazanye, uje umondagura hasi ngo Ngaho reka ngwanaga, ariko urakama. Icyo mbakundi, mukunda inyama n'inyimba pe. Wumvise ko mfite agakiza nkuzaniye ari amafaranga, utangiye umanagura. Witangira kumbwira. Oya, wikwihuta se, wikwihuta nk'igikoma. Urumva se urimo urambwira Wikwihuta ubugambo nk'igikoma, tuza. Nyine ko mvura kumbwira ubugambo bwinshi byerekana igenda. Oya, dutuze tuganire, ubundi twese tuyakire nyine, nta kundi wamonze nabyemeye. Amakuru se meze bite? Ni neza. Byacagamo se? Nyari. Shaka usiteye neza, niba no ku ishuri ariko umeze ni byiza. Niko meza ariko. Nanjye ndi umupolisi hariya, ibirara hasi, imbobo, abajura, nta n'umuca. Muri ibyo byose simbonyemo icyo ubundi ko ntangiriye. Wapi, njye kukuganiza bisanzwe kameme, ni ukuganiza bisanzwe. Abanyeshuri mujya mugira n'ibibazo bigiye bitandukanye. Aho si ibintu uri kumva, ubundi ibyo ngibyo igifu kirabigeza. Ku ishuri mugira utubazo dutandukanye, ku ishuri mugira utubazo dutandukanye. Nzanye amafaranga, urase. Nyine yazanye. Oya, buretse wintera nk'imbwa ibonye inyama, buretse tubanze tuganire. Ese ntabwo ari njye wari Mbese uyazanye? amafaranga apfa gukorerwa gusa? Nyine reka turebe. Oya, ni amafaranga ihumuriza, ariko ntuyafate. Nyine Oya, buretse, buretse, amafaranga afite condition, sister, afite condition y'amafaranga, urayabona? Afite condition agahita aba ayawe. Ngaho mama ho nasanyisa, nyine njye kunywa icyayi. Aya ni ayawe yose. N'irindazi. Condition mfite, nuzemera aya mafaranga yose ni ayawe, urazemera? Izihe se? Condition ya mbere, nanjye urabona ndi umuntu, mfite umubiri, kandi nawe ufite umubiri. Iyo ni iya mbere. Ugize umuntu akisayidira nubwo ni polisi, nagerageza nkakubita nkamenya igenda. Ibyo bintu ntabwo njya mbikora, ushobora kuba wanyibeshyeho njyewe. Wavuga ngo ukinaniye amafaranga urajugunya, nawe njugunya. Hasi ibyo bintu namwe mujya mubikora? Natwe dufite umubiri. Ahubwo banza ari mwebwe mbobo, ahubwo reka nigendere. Amafaranga barajugunya. Shafande, narinjiye ariko ndumva ngana nk'ubu ngarutse. Ese ugaruwe n'iki, sister? Nje gutora nyine mu mafaranga. Icyo mbakundira, bakunda inyama. None se ngaho mbwira ukuntu tubigenza. Iriya condition rero wazemeye? Iyi nayemeye, nta kibazo. Uremera iyo condition? Iyo ushaka yose ndayemera. Ubu niyo nakubwira ngo nkukureho umutwe nkujyane ngusigire amafaranga, wayemera? Oya, none se ubwo naba nyiyariye? Condition se, ubwo condition yose ngo wayemera? Reka, iyo kunkuraho umutwe ntabwo nayemera. Ariko iriya ya gahunda wayemeye? Ese wiga mu wa kangahe? Niga mu wa gatandatu. Imyaka 18 warayirengeje se? Ko dufunga abantu bafashe ku ngufu, baba bamfunze. Nyine ubwo nawe bagufunga. Aki ese ndakwishyura mbere ra? Nyishyura mbere. Tugende, urakocoreka. Nese ubundi turajya amagana? Yanje hirya hari kocoreka. I don't want peace. I want problems. You be mumu. Think say you dey wise. You are a mumu man. Hey! You are bad guy. Think say you dey wise. You are bad guy. I don't want peace. I want problems always. He dey smoke Igbo. God have mercy upon us. He dey take ndị ahịa. He dey take ndị ahịa. He dey take ndị ahịa. Turashize none. Tata. Hey, Jesus Christ of Nazareth. It was at this moment that he knew. He fucked up. You think say they wise? Fande wawe. Fande sa fande, ibyo ngibyo mu burabu, mu bintu twize buraba burimo. Buriya niba urimo, ariko nawe ufite umubiri. Oya, ndakurasa. Buretse sinakigutanze yewe utagikana. Fande, ndakurasa. Tujye mu mishyikirano. Imishyikirano y'iki? Ariko nawe rero Ntabyo. Waze ubundi ugakubitaho rimwe. Yego, ni byiza, ariko Wakubiseho rimwe ukigenda. Yego, ni byiza, ariko nanone oya, ndakurasa da. Wakubiseho rimwe ukigenda. Ndakurasa, ndakurasa. Ntaguhereza nawe Ibi ntabyo. ugakubitamo. Noneho fande, niba ushaka ko twumvikana, urampa miliyoni. Miliyoni? Yego. Miliyoni nkeya. Miliyoni. Sha nayiguze. Fande, hoya fande, ni miliyoni, ni miliyoni. Amafaranga ariko Ni miliyoni urampa da. Ariho kuri telefone. Urayimpa. Zana nyagute. Miliyoni Ari kuri ndayishaka. telefone. Telefone. Reka nyakoherereze. Sawa, nimero, mubwire nimero cyangwa code. Amafaranga ari hariya, nari ngiye kwishyura inzu. Urayimpa, urayimpa. Wagize 500. Oya, wenda. Shyiramo nimero. Ninkabyo ndagukuraho 500. Shyiramo nimero. Sawa. 500 nta kundi nari narakora sha. Ari uburaya kandi akira. Sawa, ohereza. Witwa Elisa? Eh, niryo. Yaje. Sawa, hanyuma mukuru Iyo message. Nawe nkubure vuba vuba, nkubure se, nkubure rero. Genda, tuzongera gutaha. Ntabwo Nawe vuba, ambara vuba tugende, kandi wibuke ko ndabibwira fande mukuru ibyo wigira byose.